Uzo barateganya gukira match amikare bo barakubwira ngo tugomba kubaka icyo bita igitinyiro ku buryo umuntu wese uzaza mu Rwanda niba piramide umwaka ushize ya Tadeyo yaranganyije na APR kuri Kigali Peri uyu munsi tukaba twarongiyemo elema zirenze byirishate twarabaraga tugasanga abakinnyi bashaka kuzabanzamo ni batatu bonyine barimo gukina abandi bose ni bashya umunane mu yandi magambo APR barabirinze neza ko piramide ikomeye ariko barabizi ko bishoboka cyane ko bayikura amanota ikigali ibindi bakazabibara epfiyo ngiyo ikayiro mu Misiri niyo mpamvu uyu munsi yitimana mbihamya neza ko piramide izahura na APR itandukanye n'uyu mwaka ushize ariko reka turebe ubundi hari cyo gutinya ku mukinyi wa APR ubu ngubu banza Pavel Nzira numunyezamu washize ubwoba wanashize nibinya yego kuko Pavel Nzira yakenye kuri scene internationale yahagarariye igihugu cya Congo Brazzaville ikipe y'ugare ikiniye ikiniye kinini kandi abanza yego Klema no mu buzima bwe busanzwe abantu bakubwira ko ari umukinyi utajya utinya ategereje ko Manzi na Ange gato harubuje no mu ikipe y'igihugu aramutse agiriwe icyo kizera gashingwa mu haramura Klema ko tumubona muri APR n'ubundi niko yakina yego uwari we wese yaba facing shima Imana Yunus ikizera agiriwe n'abatoza agatangira gukina abantu benshi batemera bavuga batari ko uyu Yunus ashidikanya yego wego byamuteye imbaraga zo gukora cyane ku buryo imikino myinshi amaze gukina na n'imikino myinshi do competition amaze gukina isigaye yamugize umudefenseur ubu ngubu nawe udafite icyatinya cyane niyo mugabo Claude biranakwereka no kumwizera bakamuha igitambaro n'umukinnyi muri kamera ye n'ubundi w'umuntu umugabo n'umufighter yego urabyibuka muri Lesotho ubwo bamushyiraga mu kibuga simbuye mangwe namaze kuvunika ukuntu yagiye mu kibuga agakina nkaho nta kintu cyabaye yego n'umukinnyi w'umugabo leader uri na responsable Tadeo Rwanga hagati mu kibuga yakinye imikino myinshi cyane kandi ukurwa rwa CAF yakinye ikipe y'igihugu ya Uganda Cranes yego Dauda Yusuf aracyari muto avuye muri Gani wabo mu kipe ya Samaritex yatwaye igikombe cya champion bakubwira ko ari akazoza abaganeye ntibaratangiye kumuhamagara mu ikipe y'igihugu ariko baramuzi no mu kibuga turabibona n'umukinnyi ntabwo bagira kandi aturutse mu bihugu muri kimwe mu bihugu by'umupira muri Afurika Ghana kimwe mu bihugu bifite talent mugenzi we yaramutavuye mu gikombe cya Afurika muri Kane yarakoze kwa ikipe y'igihugu ya Black Stars Mahamadou Lamine Ba yakinye mu Barabu ejo bundi yari muri ikipe y'igihugu ya Mali yagomba kwerekeza muri Jeux Olympiques under 23 yego uyu mwana aracyari muto yego Mamadusi yahamagaye muri ikipe y'igihugu ya arimo aramagarwa muri ikipe senior ya Mauritania kongeraho rero barafinda nawe umaze kuba umukinnyi genderwaho muri ikipe nationale cyane rwose yakinye match nyinshi yakinye na Zaza Benin yakinye na Madagascar yakinye na South Africa yakinye nawe nta kintu agitinya nicyo cyo kongera kwibaza ruboneka muri kamera n'umukinnyi wo wizera kwaza umupira yego nkibaza hari cyo gutinya kuvuga ngo ugiye gukira n'umwarabu hambere ari ikintu cyajya kwica amakipe ugasanga ifite abakinnyi barajya guhura n'umwarabu bakatangira kumutinya abantu bose bagatangira kumutinyira uruhu yego ibyo bivagurukiwe mu mupira cyane ikindi unongereho kinakomeye mbere ko wenda tujya kwamamaza kinakomeye tima APR yaribonye pre-season iryoshye cyane rwose ikomeye ku rwego rushimishije na navuga ko APR abifashijwemo na hari ubuyobozi of course hakaba na Sekafa pre-season nshaka kuvuga APR yakoze iremereye ni irimo kuyifasha kuko ikintu cyose kigira inkomoko cyangwa se kigira imva n'imvano APR yabonye match nyinshi muri Sekafa ariko match y'ingenzi APR yakinnye ni match bahuye n'ikipe bita Al Hilal Omdurman umuntu bita Flora Ikwanga Ibank impamvu iyi match ari ingenzi ni iyi bahuye n'ikipe imaze kugera muri kimwe cya kabiri kirangiza cya CAF Champions League inshuro enye 2005 bageze kimwe cya kabiri kirangiza 2007 bagera kimwe cya kabiri kirangiza
bibiri niche bibiri bibiri na karindwi bibiri nicyenda bibiri na cumi na rimwe na bibiri na cumi na gatanu bagira semifinal. Kuva bibiri na cumi n'umunani kugera umwaka ushize ntirabura muri group stage za Champions League. Ni ukuvuga ngo ni nyabagendwa, amatsinda bayagize ikintu gisanzwe. APR bahuye nayo iyo kipe irabadomina, ariko igira iki basigira muri Sekafa, bagira n'amahirwe banayikuramo muri demi-finale iyo bayishyira ku ruhande. Iyo ni experience ya mbere ku bakinnyi bato APR ifite, ku bakinnyi bashya APR ifite. Match ya kabiri yafashije APR ku rwego rukomeye cyane ya pre-season ni match ya Simba umwaka ushize. Umwaka ushize n'uwundi wari wabanjirijeho n'uwundi, Simba yageze quarter final ya CAF Champions League yahuye na APR uwanja wa Mkapa. Experience indi ya kabiri, match indi ya peri yungutse ikomeye ni match ekipe bita Red Arrows yo mu gihugu cya Zambia. Ni ekipe ifite amikoro, ni ekipe ifite abakinnyi beza bakomeye bafasha ekipe bita APR. Mu yandi magambo, bagiye gukina ekipe ya Zamu kuri terimeti Imana yakoresheje, ntacyo gutinya bafite. Muri ayo makipe yose bari bahuye nayo ari hejuru ekipe bita Azamu. Kuri APR, Azamu batsinze igitego kimwe cy'amazi. I Kigali baravuga ngo kuki tutatsinda ibitego birenze kimwe, barabikora barabikorera kandi batsinze Azamu babimerita. Mu yandi magambo, ntibatsinze Azamu biragwiririye, ariko iyo bahura na Azamu batarahuye n'iyo experience n'iyo pre-season byari kubagiraho ingaruka. Bagize amahirwe bakuyemo ekipe bita Azamu bayirusha. Ekipe bita Pyramide bagiye guhura barayizi, sibwo bwa mbere APR ihuye n'umwarabu. N'ikimenyimenyi nuko abarabu bageze i Kigali benshi ntibatsinda APR, ahubwo harabo yatsinze barimo n'uheruka gutsinda Monastir, banakuyemo n'umutoza bamutsindiye Butare cyane. Mu yandi magambo, ntacyo gutinya kuri APR i Kigali, icyo bita gutinya cyaza kubera ko wagiye i Kairo mu Misiri, ariko ku butaka bw'u Rwanda. Niyo mpamvu Darko Novic n'abahungu be nta rwitwazo kubera ko bongerewemo abakinnyi bafite experience. Yitima nagiye agaruka kuri details aho babarizwa n'ahandi hatandukanye. Ni nayo mpamvu mpamya neza kanyuzo nabivuze ejo, ndavuga ngo APR ndimo ndayibonamo ibintu bibiri bikomeye. Niramuka itsinze Pyramide ibitego bibiri biri mu Rwanda cyangwa biri hejuru ya bibiri mu Rwanda, abafana ba APR bazagura amatike ari benshi bitegure kujya Seka, bitegure kujya mu matsinda. Simbona i Kairo APR itsindwa ibitego bitatu, cyo ni kimwe. Icya kabiri, Pyramide iramutse ikuyemo APR, sezitaha APR birashoboka kwitabwa kuri Pyramide cyangwa Mamelodi cyangwa Ali Ahire. Ndimo ndabona APR mu mboni zanjye nabivuze nemye ko mu myaka ibiri season yingiye n'indi sezitaha, kuko shampiyona kwitwara mu Rwanda ni umunyuzo n'urucabana. Ndimo ndabona APR mu matsinda muri imyaka ibiri izi seze ebyiri. Niyo mpamvu buriya umunyeshuri iyo wigaga ku kigo mu ishuri ryawe ari wowe wa mbere, iyo habayeho impamvu ifatika ituma ureklasa, kureklasa ni ukujya kwiga wenda ku kindi kigo, cyangwa tuvuge wenda ukoze toronkome ubaye wa mbere. Iyo ugiye mu wa kane uhurirayo n'abandi banyeshuri baturutse ku bindi bigo, uba ugomba kugaragaza ko aho wari uri n'ubundi uri uwa mbere. APR kuba nayizi ko mu Rwanda nyine ari iya mbere, ibyo ni ibintu bwabyo bikwiye kujya bisunika ikarwana no kuri icyo cyubahiro cyayo, ko nyina hi aho yari ari iya mbere gahura n'aba mbere bahandi, nayo ikavuga ati n'uwa mbere ugiye guhura n'undi wa mbere. Ibintu byo kuvuga ngo kipe iracyatinya umwarabu ngo iracyagira ite, yego Pyramide ifite byinshi wagenderaho uvuga ko irusha APR, irusha abakinnyi bakomeye, irusha kukina muri shampiyona ikomeye, irusha amafaranga, ariko iyo byageze umupira mu kibuga n'ibindi habari zindi ari izindi fakitori nyine wagenderaho. Kuko ntabwo football nyine ari ntabwo ari vole cyangwa basikete, yego aho ikipe nyine ikurushira gutsinda bura muri mu mikino, bura mu mikino y'amaboko nta gutungurana nako, nta bintu byo gutungurana bikunze kubaho. Niba uri APR cyangwa suri dege wari yubatse, iyo uhuye na Kirehe urayitsinda, byo ntabwo uvuga ngo Kirehe ngo yagutungura. Ariko muri football hari uburyo uhagarara, ikipe ikaba ifite amafaranga, ifite
karite ukawa itsinda ufite ekipe yego nicyo bita umupira amaguru yego ari tunanta akomojo tujyanye n'ikipe ya PRFC tunafite agaciro sinzi nimba abantu barasubije amaso nyongo barebe kuko ikipe ya PRFC yakinye na piramide umwaka ushize yarahindutse rwose kugera nk'icya 60% 80 gutyo kuko ndabivuga azarerema nkesha tuzonyere zisigaye zisiga oya ubwo nge ndabivuga mu bintu byinshi ngo wabivuga mu gihe n'abakinyi bakinye icyo gihe ariko no mu mikinire yego ikipe ya PRFC yego yarifite umutoza wasoje champion adatsinzwe Serif Roger ariko no umutoza twabona ko hari defafite urumva zana tumenye nyine bira bitego bijyamo ariko nanone kana no mu ikipe nyirizi na mashinyi yarafite ntwa ngo amugani nimba ekipe ifite Ramazani se nimeri cyo ibaze Ramazani na Ruwanga na Shibobo ninde wambura baro muri abo urwo n'urugero rutoya ariko narebe kuri renye offensive ku bakinye imbere bataka bari bande yari baka ruhande rumwe urundi ruhande ero twabagarukagaho yari baka yari inshuti urundi ruhande yari ruboneka yari ruboneka boss kuba ndiwe twibutse neza uko biri kose ikipe ya PRFC noneho ubu ngubu ni ikipe wari uvuze kujyanye na precision bagize nziza rwose ishyaye bagize amahirwe guhura n'amakipe arimo nasumbiye piramide cyane arusha piramide imbaraga cyane twagiye tuvuga naho yagiye agera mu marushanwa mpuzamahanga nk'iyo yo muri Sudani rwose imaze kugera demi finali inshuro enye muri Champions League group stage ibo ni ibintu bisanzwe nakantu gasanzwe ntabwo ari intego intego zabo ni igikombe niyo Simba rero yo muri Tanzania ni gutyo nayo iri hejuru ya piramide azamu niyo nshya ariko ni ikipe yubatse uko biri kose burya kubahwe n'ikipe nk'iyo ngiyo guha ni ikipe zifite ibintu uko zikira bitandukanye ndetse noneho byahurizwa no kwikipe ya PRFC bagiye babona iyo experience ibyo makiba atandukanye niyo zari darose burya Neri Milik Bentu buri hari kintu gapere yigiho nubwo twemwe ni ikipe yego burya ekipe wakina yose ntago buri kintu ikura rero niba ufite imikino irenga 10 mu maguru harimo nk'indi ikomeye iri mu Rwanda Afrika kamenya ko abasore kuva kuri Pavel Nzira nkuko itimana ivuga mu kanya gato ya kugera imbere ku mwataka Mamadusia hari kintu kinini biyongereho ikipe ya piramide si ikipe ntoya twayegetse ku musore twikomozaho n'ikipe tuzi ko ikomeye pe ni ikipe izira igikombe mu gihugu cya Misiri ejo twabivugagaho yego buriya kino gikombe bageze finali cy'igihugu nicyo cya mbere bagiye bashobora kuba bagiye gutwara niba batakibura kuko bagiye guca n'ikipe yoroshye ngo nimba yitwa Zedi wati ni ikipe iri aho nyine niba gitwakiza muri cya mbere batwe mu Misiri kandi bafite amafaranga bashobora kuba banarusha n'izo zindi nubwo nazo ziyubatse zazamarika cyangwa se zikomeye zifite uburyo zubatse ibirindiro ariko n'ikipe nazo zifite cash wenda zikaba zindusha ikipe ya piramide abafana kuko nka piramide ibona abafana ariko yakinnye n'amakipe nazazamarika na cyane rwose ibona abakipe abantu benshi ariko yakira amakipe asanzwe nk'izo za zino zisanzwe za ari mu bakiruni n'andi atajya atandukanye ntabwo nta mufana uri kuri stade yego nicyo rero Perez aprofite bafite ikipe nziza rwose nawe utabihakana kuko ikipe ifite amafaranga iragura ifite abo barakayi bo muri Afurika y'Epfo ariko sinda mbona hamagaye muri ikipe nasiyonali ya Afurika y'Epfo ufite abo baturi twabaga ku munsi w'ejo bafite mayere wo muri Kongo n'ubukinnyi mwiza ariko ibyo byose uritegura ukajya muri urwo ruhando bitewe n'uko nyine ntabwo wabe ukomeye utanyuze kuri ayo makipe anta ntibishoboka ntabwo bishoboka nubwo ni niyo nzira none se wanyura yo he yego ejo nabonye n'ejo bundi ni Wadibu sibuka gato nikubozagaho muri Mauritania kuko yari mu itsinda rimwe na piramide umwaka ushize abaye ya gatatu nyuma ya Mamelodi na Mazembe nk'ubu ejo birukanye umutoza urafite azira iki ayaviramo muri wundi banza eh bahise bamwirukana ah direct ni umunyespanye bahise bamwirukana urumva ikintu kiba gihari eh Nwadibu yasigaye yasigaye ntabwo izakomeza ayayaya yabwo muri sipe noneho yaho nyine yaho ya obvio utari n'iki bikomeye urumva rero uko witeguye biguhesha kuba wagira gute wazamura urwego ukagira n'icyo ukora gitandukanye n'icyo wari ufite APRFC rero birashoboka cyane icyambere n'imyitozo erimo wongereyemo zirakomeye nubwo wenda hari nabo utari ku rwego nta n'umuntu ntabwo umuntu atinya kubivuga yego turi aha tutarabona CD oya barimo batari ku rwego rwa IPR rwose ariko nyine nta KP igira abakinnyi bose beza nta kibi itagira uzi ko Real Madrid yakinjije umuntu bita Lukas Jovic uramubwira itima wari umwataka avuye mu Lukajovic Jovic baramuguze ariko niba nibuka neza avuye muri Real Madrid akina ariko ngo yaje ngo gufasha ngo yaya gukina yarakinnye ahubwo ni umukinnyi wa flopinze nyine byari yaravuye muri Frankfurt yego ubwo rero icyo twavugaga gikomeye cyane nuko APRFC irabizi neza ko ikinyine izo za Monastir kina nizo za amakipe y'abaraho menshi za Sfaxie muri iyo myaka ine twabaga ku munsi w'ejo mu minsi ibiganiro byacu biheruka nuko hari abaraho benshi banyuze mu Rwanda buri APRFC ntigipfa kurangiza Champions League irenze raundi banza ntihapfa kupfa kuva mu idahuye n'ikipe y'abarabanta sibyo Gor Mahia yaje mu minsi yashize ariko ubundi usanga n'ibivanye mu ikipe ya mbere wundi banza muri kano karere wenda bahuye yego sanga ndo yakabiri ho n'ikipe yo mu barabo ariko zose nizavaga rero birageze ngo ikipe ya PRFC noneho ireke cyakintu cyo kunganya na Esperance de Tunis hari mu Rwanda cyangwa se
na piramide n'urugero ngo turimo tugenda tuvuga amakipe y'abari banyuze aha yego igere kuri cya kicu cyo kuyatsindira none buriyo wiboneye insinzi hano birakorohera muri match zindi biroroha cyane rwose cyane kuri EPR ikindi kintu kinakomeye nanabonye gishaka gufasha aba bahungu ngira ngo icya mbere motivation irahari namenye itima buriya hari amafaranga ibihumbi 50 by'idolari EPR igomba guhabwa buri kipe usirenze round ya mbere fata ibihumbi 50 udivize abakinnyi EPR ifite abakinnyi 24 na staff ishyiremo kanyuzo nushaka gukora iyo mibare cyangwa hita imana ubwo tuvuge ko ari abantu nka 30 wenda bose hamwe na staff irimo fata ibihumbi 30 ugabanye abakinnyi abantu 40 ugabanye abantu 30 bagabanye ibihumbi 50 by'idolari wongereho prime ya EPR numvise ko ashobora kuba harimo na prime ya CDS ni ukuvuga ngo abakinnyi ba EPR icyo bita motivation cya kindi bita motivation yatima narabaze nsaga buri mukinnyi wa EPR ashobora kujya hagati y'ibihumbi 3 na 3500 by'amadolari wageze mu itsinda oya gutsinda kuko we yazamu cyamanya rero kuri mina razamu nuko ukugenda ni 3 ukugenda werimina niko ntuzigenda guha amafaranga kafu wibuke ngo EPR iramutsikuyemo piramide ikajya mu matsinda EPR yabifite ibihumbi 500 by'amadolari 500 ariko meza yitima EPR yabiyafite uko ukina match ni kugenda ubona amafaranga bivuze ngo ku ruhande rwa ekipe ya EPR icyo bita motivation irahari ku rwego rukomeye bivuze ngo nta rwitwazo na rumwe ikindi abayobozi ba EPR bagomba kubaka mu bahungu babo twarabibonye ko iyo bavuze ngo barahagurutse kuva kuri Colonel Richard na bagenzi babafatikanyije n'abandi iyo bavuze ngo turahagurutse hari icyo bihindura hari icyo bikora hari icyo bifasha niyo mpamvu mu Rwanda EPR nitegeze ko hari undi muntu uzabyubaka kubera ko ari yo ndorerwamo ya championa y'u Rwanda kubera ko ari yo ndorerwamo y'umupira w'u Rwanda bijyanye na mikoro bijyanye n'icyo kintu yamaze kubaka irasabwa kubaka ikintu kimeze gutyo Simba kugira ngo ije muri kimwe cya kane kirangiza yasabwaga gutsinda Jwaneng Galaxy yo muri Botswana Jwaneng yari yatsinze Simba igitego kimwe muri Botswana Simba yasabwaga gutsinda uzi ikintu Simba yakoze ntabwo yasabwaga draw yasabwa urakoze cyane yanyagiye Jwaneng Galaxy bitego bitandatu uwanje wa Mukapa iyo match nari mpibereye uwanje wa Mukapa dare bitandatu itima byuzuye kwitara abantu bari kanga baravuga bate Tanzania hawatoki mtu bukeye bwaho icyumuri cyakurikiye itimana yamagiti cya Rwanda ya rwose ndabyibuka arambwiye ati ngo he Rwanda isubiriro je kureba Tanzania uje kutubwira ibyiza byaho yanga kugira ngo igende igere muri kimwe cya kane kirangiza cya confederation yahuye niyo bita Belouizdad yo muri Algeria ya mbere uzi ikintu yasabwaga match ibanza Belouizdad yatsinze Algeria ibite Belouizdad yatsinze yanga ibitego bitatu muri Algeria bitatu kubusa yanga yasabwaga gutsinda ibitego bine kanyuzo ntabwo yasabwaga bitatu oya bitatu yari gusigara yanga ntiyari gukomeza yanga yasabwaga ibitego bine nibyo yatsinze iyo bita Belouizdad yo muri Algeria uwanje wa Mukapa dari mu yandi magambo EPR kugira ngo EPR mujye mu matsinda murasabwa gutsinda piramide icyo kintu mugomba kucyubaka apana bya bindi byo vunga urabona ngo igitego kimwe ngo kirahagije oya kugira ngo EPR ijye mu matsinda byibura yizere ko yajya mu Misiri iri muri comfort irasabwa ibitego biri hejuru ya kimwe kanyuzo bibiri cyangwa bicyane rwose niba ibyo bitego bisabwa bigomba kuboneka kuva kuri Pavel ukagera ku mwatakasi bagomba kujya muri match babizi ngo nitege koko bigomba kuboneka nibitaboneka utapigwa Kairo ira stade kuyivaho bizagorana kipira kwa irakuhaga icyo kintu Tanzania bubatse icyo kintu bamaze kubaka barakubwira ngo nishaka ibe ali ahiri ntisanzwe itwara ibikombe yahava se utapigwa bao moja ne dushaka tujye wowe tuwatsindirwe iyo ona nayatsinze ibitego bibiri niyi ni Raja Casablanca ni Wydad yo muri Maroc ari ona nayakubise simbi ibitego bibiri Dar es Salaam ibitego bibiri byihuse cyane ni ibintu bamaze kubaka umwarabu niki umwarabu
numuntu wagutanze muri ibi bintu ariko umupira amaguru warahindutse uzi ko iyi polisi itaza gubuka itimana ngo yihute iyi polisi itaza gubuka uri ya kapiteni wa ikiburi ya kipe ya ira kipe ya kinyana polisi yakinanye na Bayisenge Emery buriye uri ya rutayizamu kazi gukina yabwiye Bayisenge Emery aramubwira ngo polisi igenda buhoro twabibonaga ko ufite ubushobozi bwo kudutsinda ibitego nka bitatu ariko polisi kubera ko yagiye mu mukino bega polisi barakira nka bavolontari bagira nk'abantu bari mu isoko muhadira ari gatandatu ari gatanu ari kabiri Abedi ntazaho ari itimana barimo baravanga mashama kuyemo pasi wakinaga asigaje mutakinaga dunkira kina nk'idafite begira kinira aho ngaho urimo iri ntufite iva naho ijya polisi yagomba gutsinda igitego kimwe gakora shape ikiretiri kabanza ikagenda ikora mu mibare ikina imibare kanyuzo wishyokerwa ngo uhite ufungura kandi ubizi neza ko hari abantu bakurusha gukina ubizi neza ko hari abantu bakurusha mu mutwe nyine bazi ibyo barimo wifungura yagombaga kugenda gahoro gahoro polisi ikavuga ngo igitego kimwe tushaka kukibona muri mita kabiri umuntu wo muri Ferwafa arambwiye ibaze ku ikipe bita ira kipe kapiteni wabo yabwiye Emery Bayisenge arabwira ngo iyi kipe ikina neza yagomba kudutsinda ibitego bitari hasi ya bitatu mu mukino reka byarabonekaga ariko twabonye ko nayo iraho ngaho ati ibihumbi 50 CAF itanga nibyo gutegura match za preliminary round kandi nayo gutegura match kwishyurira match officials abasifuzi match commissioners na referees assessor nayo kubishyurira hoteli no kubakodeshereza imodoka bagendamo agira kondisiyo rero ntabwo arayo guha abakinnyi kereke yasagutse yasanga bera 50 kuko buriya nk'abasifuzi basi aba basifuzi ni club bategera bayabaye kuri round ya mbere cyangwa 50 barayabaye fata abasifuzi si bane bane cyangwa batanu aba match yasese bajyaho bose bajyaho bajya muri batanu batandatu sugira ngo barenge 10,000 oya 10 birarenga 10 birarenga urumva hari amatike y'indege bishyurira yego kuko nkare aha nasomye abantu bangahera bashaka ko bari batanu batari batandatu hori hari hoteli miss wa mu Rwanda transport iri lokale aho gushaka kuvuga uti wenda nka 30 byasigara rumba yose nyine watangira uyatangira report niyo tayatangira raporo ariko umaking a shock aba bantu bose ushinzwe gufata en charge babaye ho kandi neza muri condition nziza Ngibyo kuri EPR ubwo bakomeze gukarishya le 14 dukeneye kubona ariko noneho EPR badufashe amatike bashyira hanze kare tubone ijambo bita sold out nyene kuri bona iryo jambo nyene kuri kumahoro kumahoro hari n'abataraje baramaza nyene kuri bona iryo jambo rwose icyakabiri itimana agenda aganire n'abashinzwe gutegura